Reka nongere ngushimire wamaze gukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire TV ndetse na utarayikanda ariko kabudukurikira mu bundi buryo ariko mwese mukaba mukundi inkuru tugenda tubagezaho buri munsi niba wibuka igice cya 315 cy'iyi nkuru ibango ry'ibanga season ya kabiri uribuka ko cyarangiye ubwo nyuma yuko Veneranda abwiye ba Max ibibazo bye nyuma yaho baje kujya inama kugira ngo barebe icyo bakora bagahita bavona ko intambwe ya mbere bagomba gutera ari uko bashaka perezida bakabimuganirizaho mu nzira nziza ndetse na perezida nawe Venis ntiyaza kubagora ku buryo yahise afata umwanzuro wo kujya kuri televiziyo kugira ngo agaragaze ukuri kw'ibyabaye mu cyaro Veneranda avukamo tukaba ariho twarangirije kiriya gice niba rero warasigaranye amatsiko yo kwibyakurikiyeho byaje kugenda uyu niwe mwanya kugira ngo ubyumve muri iki gice cya 316 nanakubwira ko mu gihe uri kumva kuri iyi nkuru wareba hano hasi ugakanda ku buto ya like ndetse waba utarakanda kuri subscribe nayo ugakandaho kugira ngo izindi nkuru zose tugenda dushyiraho n'ibindi bice by'iyi nkuru bijye bikorohera cyane niba warayikunze kubona ibyo bice utiri ushakisha reka nari kwirirwa ngo utindira twiyumvira ibyakurikiyeho uko byaje kugenda nyuma mu byishimo byinshi cyane dogiteri Rita yambwiye ko IDV kibahisemo kuyibika muri firigo mu bitaro kugira ngo itangirika nkazayitwara igihe nzaba nyikeneye nuko tuvaho ngaho perezida amaze kugenda Rita dutwara mu modoka ye kugeza tugeze kuri televiziyo Kentrone binjiza na Ferdinand ubundi perezida avuga ijambo agaragaza akababaro avuga ati uyu mwanya mu buryo butunguranye mbabajwe cyane no kubamenyesha mwese ibintu bisa nk'amahano byabereye mu gihugu cyacu ariko abantu babimenye bakaba barabihisha kuri ni kugaragazwe kugeza ubwo njyewe ubwanjye ari njye wumenye ibyabaye nkabamisemo guhishura ukuri ndetse ukuri kuri ngiye kubabyishurira ku byabereye mu giturage kimwe cyo muri iki gihugu kukaba ari ukuri kugiye guhindura imibereho y'igihugu cyacu cya Kentrone kuko twese tugiye gutangira kubaho ubuzima bumeze nko kwikikiru cy'imyaka ishize dushinyagurira abavandimwe bacu bapfuye bazize urupfu rudakwiriye bityo rero ndagira ngo mwese muntege amatwi mubanze mumenye ibyabaye Perezida Venis yavuze byose nkuko Veneranda yari yabitubwiye ariko nyine avuga ibyabereye mu giturage adashyizemo iby'ubuzima bwite bwa Veneranda ariko aza kumuvuga nk'uwarokotse akaba ari we watanze amakuru mu gihe abantu bose bari bazi ko muri icyo giturage bishwe n'indwara Perezida akomeza avuga ati ibi bintu byabaye ni igisebo ku buyobozi bwabanje no kuri twe turiho tutabashije kuba twabanza gucukumbura amakuru ngo tumenye ukuri kwabaye bityo umuntu wese wagize uruhare mu guhisha amakuru y'ibyabereye muri kiriya giturage kandi ayazi nawe agomba kugira ibyabazwa ndashishikariza buri muntu wese waba wararokotse cyangwa se akomoka ku barokotse muri kiriya giturage dore ko imyaka ishize ari myinshi cyane kwigaragaza kugira ngo basubizwe icyubahiro cyabo banyazwe kandi nkomeje kwihanganisha imiryango yose yagize ibyago muri kiriya cyaro Leta dufatanije twese tugiye gutangira kubikurikirana kandi dukora uko dushoboye ibintu byose bijye ku murongo murakoze Imana ihi mugisha Kentrone Perezida Venis yamaze kuvuga gutyo numva umutima wanjye uraruhutse mera nk'uto uyu mutwaro uremereye cyane nari nikoreye ku rwego rurenze mukurebana na dogiteri Rita gemana neyira twese twisanga turi kumwenyura ako kanya perezida nk'igikomerezwa ava muri studio atunyuraho arinzwe cyane ambwira ko ibintu tuza kubiganiraho nyuma bindi icyakora ntungurwa n'ukuntu yanshimiye ambwira ko nkoze cyane kuko ubuzima bwe ndaburokoye mu gihe nshaka kumubwira ko yashimira Gema kuko ari we wazanye igitekerezo cyo gukoresha ubwo buryo bwa mbere njyewe nari ngiye guhubuka tukajya gukubita baswa yari yagiye kare cyane ako kanya dutegereza kandi kanya Ferdinando n'umukameramani we basohoka muri studio za televiziyo Kentrone asohoka ambwira ko atari kumva ibintu bimubayeho kuko nicyo kinyamakuru cyigenga gitangaje ijambo rya perezida ku nkuru nk'iyi ngiyi atitaye kubo turi kumwe ahita akomerezaho kumbaza ikintu mucaho mubwira ko nta kintu mucaho ariko igihe nikigera azamenya impamvu mutekereza mu byo nkora byose ariko ku kanya ashimira umukunzi wanjye Jehovania kuko niwe wazanye igitekerezo cyo kumuhamagara icyakora nanone ntabwo nabuze kwishimira uburyo umukunzi wanjye Gema abantu bose nzirikana nawe ababazirikana
Ferdinand ambwira ko yaratinzemo ari kubanza kunonosora inkuru mu nyandiko, ariko byose bimaze gutungana, bityo niba dufite akanya twajya hana kadushimira tuganira. Musubiza ko muri ako kanya gahara ari gatoya, bityo byaba byiza tuzapanga undi munsi, cyane ko namusezeranije ko nzamuha ikiganiro nubwo hashize imyaka myinshi, ariko ntabwo nabyibagiwe. Ako kanya twavuye aho ngaho, ubundi twinjira mu modoka ya Dr. Rita tugenda tuganira tugana kuri Trinity Hotel. Ariko turi mu nzira, Veneranda za kumpamagara mu byishimo bidasanzwe, ambaza ibintu dukoze byari byo. Musubiza ko nari namusezeranije ko igihe cyo kuva mu bwihisha akabaho ubuzima bwe bwite cyegereje, ariko mubwira ko yabaretse kwishima kuko nubwo perezida yari yaranze kuvuga ukuri, ariko hari abandi babiri inyuma kandi babifitemo inyungu nyinshi. Ahaba abo bari mu kigero kimwe icyo gihe bakuyemo inyungu, ndetse n'abakomoka kubasigaranye inyungu mu giturage cyabo, bityo kwigaragaza ni nk'imbe bayabiri kwisararanga imbere y'injangwe. Veneranda yansubije ko nta kibazo gihari, ariko akeneye guhura natwe akadushimira. Mubwira ko turaza gupanga neza, ariko ikintu cya mbere tugomba gutegereza ni umwanzuro wa leta w'ibikorwa birakurikiraho. Ako kanya mushiki wanjye Neyira wari uri muri telefone yahise adusaba twese kujya mu matelefone yacu tugafungura inzira migozi tukareba. Nge mubwira ko nta internet afite andebera, ahita avuga ko ministeri bishinzwe ishyizeho isoko ku rubyiruko ryo gutangira gushushanya ibirango bizajya bikoreshwa mu kwibuka abantu bazize akarengane mu cyaro cyo kwa Veneranda. Mu cyumweru kimwe gusa hagahita haba amarushanwa yo gutora ibirango bizajya bikoreshwa, haba ku munsi wo kwibuka abapfuye ndetse n'ibindi bikorwa bijyanye nabyo. Ako kanya Neyira yamaze kuvuga gutyo, Gema yahise avuga ko ahubwo bashyizeho n'urubuga abantu bose batekereza ko barokotse muri kiriya cyaro bagomba gucaho, bakavuga ko barokotse ubundi leta ikabegera bakaganirizwa ndetse bakamenyana n'ibyo gufashwa. Ndetse kuri ubwo urwo rutonde hakaba hariho umuntu umwe witwa Veneranda Rwanga gusa, mpita mbona ko iki gikorwa leta igihaye agaciro. Ako kanya Neyira ahita avuga ko atari ibyo gusa, ko bamaze no gutangaza itariki kwica bya nyabyo byabereyeho biturutse ku makuru atanzwe n'umutangabuhamya umwe rukumbi uri ku rubuga. Ako kanya maze kumbwira gutyo numva mbigizeho amakenga, mpita mpamagara Veneranda mubaza niba ari butanze amakuru, abimpamiriza ambwira ko ari ukuri ni butanze amakuru. Maze kubyizera mu byishimo byinshi, twari tugiye kugera hafi ya hoteli dusaba Dogiteri Rita ko ahagarika imodoka tukavamo, atubajije impamvu mubwira ko hatabuza abantu bashobora kuba badukurikiye kuva aho tuvuye, bityo ntabwo byaba ari igitekerezo cyiza batubonye tujya kwinjira muri hoteli. Amaze kubyumva yadusezeyeho atubwira ko turi intwari, mubwira ko IDV kinyikeneye cyane kuko byihuse, ndi hafi gufata urugendo nyijyana aho ikenewe, bityo ndaza kumuvugisha nimugoroba dupanga uko tuyibonamo. Twamaze gutandukana njye na mushiki wanjye Neyira n'umukunzi wanjye Gema, twisanga turi kwitemberera mu mujyi wa Kent, ari nako dukomeza gushaka amakuru agezweho ku bintu byabaye. Ariko mu itangazamakuru nta yindi nkuru yari iri kuvugwa cyane, kuko Ferdinand nawe mu kubyica yagiye avangamo ko ari gukeka kw'amakuru kugira ngo amenyekane bishobora kuba byaturutse kuri Maximilian n'umukunzi we Jehovania. Amahashitage atuvugaho aragenda aba menshi koko, abantu batangira kuvuga ko ibyo batabishidikanyaho ko twabikora. Nuko amasaha akomeza kwicuma kugeza ubwo Penina yaje kutubwira ko mu buryo butunguranye ageze i Venezia. Mu kumubaza impamvu agezeyo kare, avuga ko byabaye ngombwa ko indege igeze mu kindi gihugu yahagaze, agahita afata indege yihuta iri Prive. Penina yamaze kumbwira gutyo, mpita mubazanya amatsiko menshi amakuru ari muri Venezia, ambwira ko ariyo mpamvu ashaka kumvugisha nda ahantu ntuje cyane. Mubwira ko njye na mushiki wanjye n'umukunzi wanjye turi ahantu dutuje, bityo yatubwira. Penina yambwiye ko ikintu cya mbere ashaka kumpa nk'igisubizo ku makuru nari mubajije ari uko agiye kumpa nimero y'umuntu nkamuhamagara ubundi tugahura, akampa amakuru yuzuye kuri papa wanjye Petron Lewis. Penina yamaze kuvuga gutyo ko turi batatu turikanga cyane, Neyira ahita amubaza niba hari ikintu papa yabaye. Penina musaba kudakuka umutima, bityo byaba byiza nimero anyoherereje nzihamagaye nkavugana n'uwo muntu kuko nawe yiteguye guhita mfata akandangiraho ari tukajya kumuvugisha. Kandi duhumura ikintu cyavanye Penina muri kenti igitaraganya nta kindi ni papa wacu. Ako kanya yansezeyeho ambwira ko twongera kuvugana, nuko mpita mpamagara iyo nimero nitabwa n'ijwi ry'umugabo wanyitabye avuga ati yego Landry. Mu kwikanga kw'inshi numva iryo jwi ry'uwo mugabo atari ubwa mbere ryumvise, ariko mu gushaka hano naba narigeze kuryumva ndahabura burundu.
ahita ambwira ko twamusanga kuri Global Hospital akatubwira ibyo akeneye kutubwira byose kuko hari icyo biradufasha muri gahunda nge na mushiki wanjye n'umukunzi wanjye turi gupanga. Ako kanya mu rujijo rw'inshi twamaze kuvugana nayiravuga ko iryo jwi nawe yumvise atari ubwa mbere ryumvise. Gema hita avuga ko atakwihanganira gukomeza gutegereza bityo no gutegura moto duhita tugera ku bitaro bya Globe. Bidatinze nyuma y'iminota itari myinshi twari tuhageze, umugabo muhamaga yambwira ko twamutegereza iminota 15 tumwihanganire. Nuko tuba dutembera mu bitaro nayirakomeza guhisha isura kugira ngo Neri Pascal ataza kumubona. Gema yamubajije niba atabari ngombwa ko yamwiyereka. Dutungurwa no kumva Neyira dusubiza ko atabishaka kuko yamaze gufata umwanzuro wo kumukura mu mubare w'ababyeyi be. Mu gutungurwa kwinshi nahise mubaza impamvu yafata uwo mwanzuro, nuko Neyira aratubwira ati musaza wanjye Max nawe Gema muri kwirengagiza ko ari njye mwana mukuri wacu kandi mubizi neza ko abana bakuru noneho iyo ari abakobwa baba babitsanye utubanga na ba nyina. Rero Neri Pascal ibintu byose bye mama yabimbwiyeho, ndetse nejo bundi tugaruka muri Kentrone Max akamfata ngiye kujya kureba Pascal. Nari ngiye kumubaza impamvu yatinyuka agaca mama wacu inyuma, ariko maze kuganira na Max naje guhindura intekerezo nubundi nsanga ntacyo mpomba kuko atari papa wanjye, dore ko nta numubano ukomeye cyane twagiranye, ahubwo nsigara mbabazwa na murumuna wanjye Nera kuko ni wuzumva ubuhemu bwa papa bikamubabaza cyane. Rero nge ntimungireho ikibazo, ariko ikintu kimwe nzi neza nuko igihe cy'ubwacyo kizagera kigahorera mama wacu. Ako kanya Neyira yamaze kutubwira gutyo nge najye amatwa atuje, nongera kubona ka kandi bavuga ko akami ka muntu ari umutima we, kuko nge nahoze ntekereza ko Neyira nta makuru afite ku byo Neri Pascal yakoreye Rosange mama we, ari nayo mpamvu yafashe umwanzuro wo kuva mu gihugu akigira muri Venezi. Buryo umuntu nafata umwanzuro wo gusiga uwo bashakanye akamuhunga, nuko umutima w'ubugeze kure cyane mu kunanirwa kwihanganira akababara mutera. Ibyo ntabwo twabitinzeho nafashe mushiki wanjye Neyira ku rutugu, ubundi wa muntu aza kuduhamagara mwitaba mubwira aho turi, aturangira neza na hafi n'ibiro by'umuyobozi w'ibitaro. Mu kwikanga nibaza uwo muntu ushaka ko duhurira hafi y'ibiro by'umuyobozi w'ibitaro, ntangira gukeka ko yaba ari dogiteri Neri Pascal, bituma dupanga vuba kuba dusize Neyira inyuma tukajya kumucungira. Ariko twibutse ko twese twambaye twahisha amasura turabireka tugenda tugana hamwe n'ibiro by'umuyobozi w'ibitaro. Mu kugera ku biro by'umuyobozi w'ibitaro dusanga nta muntu hari, ndamuhamagara dusaba kwinjira mu muryango ukurikirana n'ibiro by'umukuru w'ibitaro. Mu matsiko menshi nagiye mfungura umuryango, mukomara kwinjiramo nkubisa amaso umugabo wicaye ku ntebe imbere y'ameza ndikanga cyane. Nagemana Neyira bamaze kumubona batungurwa cyane no kuba batakegaga ko ari we muntu turahasanga. Nyuma yo gutungurwa no gusanga uwo mugabo nta wundi utari Dogiteri Kerek. Ako kanya tukimara kubona Dogiteri Kerek nawe akatubona yaduhaye ikaze, tugenda tumusuhuza mu byubahiro byinshi dusanzwe tumuha. Nyuma yo gusuhuzanya twereka aho twicara, ubundi atangira tubaza amakuru. Ariko njyewe nta kindi cyari kiganje mu mutwe wanjye kitari ukumenya ahantu Penina ziranye na Dogiteri Kerek. Nuko nawe ahita atubwira ati ndabizi neza ko mutunguwe cyane no kuba ari njyewe musanze hano, ariko reka nari kubamarira amatsiko mbabwira ikintu gitumye mbahamagaza ngo muze tuganire. Mwari mubizi ko maze iminsi ntabino muri Kentrone, kuko uko mbazi ntabwo mwabiyoberwa. Rero njya kuva ino muri Kentrone ni nyuma yuko hari umuntu wari umaze iminsi ampamagara ambwira ko aba mu gihugu cya Venezi, bityo akaba akeneye kunyereka ibintu mbona nkubone bizahindura intekerezo zanjye n'uburyo isi nyifata muri rusange. Ariko nanone byazanyereka bikaba ari ingenzi kuri njyewe, ariko nanone kandi bikaba bikeneye ubufasha bwanjye. Rero bitewe n'ukuntu yari amaze iminsi ntitiriza cyane, nza gufata umwanzuro wo gufata urugendo njya mu gihugu cya Venezi. Ngeze ku kibuga cy'indege nakiriwe n'umugore ufite uruhu rwo ku mugabane wacu, ariko bigaragara ko asanzwe aba muri Venezi. Ambwira ko ari we umpamagara igihe cyose haba mu buryo bw'amashusho n'amajwi. Ambwira ko yitwa Penina, ariko nanone akabazwa nka Anne Hirari muri Kentron. Ambwira rero ko twabanza kujyana akanyakira, ni nako byagenze twageze waranyakira nk'umuntu uvuye mu rugendo. Mu masaha yo ku mugoroba arantegura ambwira ko agiye kunyereka siripurize irantungura cyane, ariko ngenga akomeza kwibaza ku mugore utanzi agakomeza kunyitwaraho nyisanzuraho. Mu kugenda twibaza twinjiye mu bitaro bya Hawaii International Hospital, anyingiza mu cyumba kimwe nkinjiramo nsangamo umurwayi umwe.
mpitamenya ko ubufasha uwo mugore Penina ashaka ko muha ari ukwita kuri uwo murwayi bigaragara ko akeneye umudogiteri uri ku rwego rw'ibyo nkora wenda akaba ari yo mpamvu yampisemo maze kubitekerezaho nibuka ko tutigeze tubivuganaho ntangira kwijujutira mu mutima ariko nibuka ko naje urwo rugendo rwose bityo ntabwo kwinuba kuko bitasubiza inyuma urugendo niko kugenda negera igitanda umurwayi aryamyeho ariko ngikubita amaso isura y'umugabo uharyamye ntungurwa cyane ngira ngo namaze kwipfira kera cyane kuko ntabwo niyumvishaga uburyo inshuti yanjye ya kera yapfuye nshobora kuyibonesha amaso mu guhindukiza amaso mbaza uwo mugore niba yanjyanye mu ijuru ahita anyegera nkoraho numva n'ibyanyabyo ndetse amfatisha no ku nshuti yanjye Petro ni Lewis ku mutima numva uri gutera mu gutungurwa kwinshi intege zanjye ziracika mu ntege nisanga nicaye ku makaro ndi kurira wa mugore mpakanya bigaragara ko yarazi ko ndatungurwa cyane binagaragara ko yarasanzwe azi amateka mfitanye n'inshuti yanjye Petro ni Lewis hashize igihe mubaza ibyo ari byo anyuriramo muri makeye ambwira ko mu baganga bose baba hano ku isi nta wundi muntu yizeye uretse ngewe ugomba kuba ndi kwita ku nshuti yanjye ako kanya mpita ntangira iby'ibipimo byose bari bwo mboni ibisubizo by'ibizamini nari maze gufata nsanga inshuti yanjye Petro ni Lewis ashobora kuba yarabaye muri koma imyaka myinshi cyane kandi aterwa imiti Penina nsobanurira ibyabaye byose ariko nza gusanga nyuma amaze gukubitwa hafi gupfa mu myaka ibiri ishize aribwo byabaye bibi cyane kuko abaganga bamuvuye batamwitayeho nkuko bikwiriye cyane ko batamwitagaho bitwaje ko ari ukomoka ku mugabane wacu badahuje uruhu noneho ibyo bikaba byaramuviriyemo kwikanga ku mutima n'ubwonko akaba aribyo byamugumishije muri koma igihe kinini cyane ariko ibibera ku isi iruhande ye byose akaba byumva akaba ari nayo mpamvu ako kanya ari kumva turi kuganira amarira agatemba ku matama ye ubwo namaze kumenya byose nuko yanduye agakoko gatera sida mpita nibuka urukingo rwacu twatakajeho imbaraga bikarangira bitubereye impfabusa ariko mu gihe nkiri muri ibyo bitekerezo ntungurwa no kumva Penina ambwira ko umwana w'imfura wa Petro ni Lewis akiri muzima ako kanya mu kwikanga mpita mbangura urushyi rwiza ndumukubita mu matama ariko mbikora ameze nk'umuntu uri guhana umushinyaguzi Penina wari ubisobanukiwe ahita ambwira ko ambabariye aheraho ambwira ko umusore watesheje umutwe Kentrone ari Randiri Lewis umwana w'imfura wa Petro ni Lewis aboneraho noneho kumbwira ubundi ko yahuye na Petro ni Lewis bwa mbere ubwo yarari ku butaka bwa Lewis nuko nsaba ko mwibanga rikomeye nita kuri mushuti wanjye ako kanya nanjye mpita mfata umwanzuro ku kintu cyose nakoraga mu gihugu cyacu nkiretse gusa mu gushaka uko tuva muri Kentrone n'umugore wanjye nsanga kumuhisha ibanga bitashoboka bityo mubwiza ukuri nk'impamvu itumye twimuka tukaza i Venice amaze kubyumva yabanje kugwa muri koma agaruka ibuzima dufata indege ariko tubeshya Dorokasi ko ari ukwimuka bisanzwe ngo atazabimenya umugore wanjye mu byishimo byinshi ambwira ko ibyo bimuhaye icyizere ko umuhungu wacu Gastam waburi wirengero nawe ashobora kuba kiriho ndetse kuba tugiye i Venice dushobora kuzakubitana nawe ubwo nuko twagiye ntangira akazi mu ibanga rikomeye cyane aho nihishaga n'umugore w'inshuti yanjye Rosange n'abana be bakora muri ibyo bitaro nasanze baziranye na Penina bakaba baravuye mu gihugu cya Kentrone Rosange aze mu kazi kugeza ubwo igihe cyakomeje kwicuma Penina akambwira ko igihe kigeze ngo abwire Randiri Lewis ko se akiriho nuko biraba ndetse Randiri n'umukunzi we baraza gusa nge sinabiyereka kuko nabikoraga nkibanga bityo rero Randiri umukunzi wawe na mushiki wawe impamvu itumye mbahamagara nuko nyuma yo kumenya amateka y'ibyo mwakoreriye iyope mugiye kugaruza imbaraga zacu twari twarataye icyizere ko zaburi wirengero tukaba twamaze kuzisuzuma tugasanga zimeze neza natekereje ko mugiye guhita mufata umwanzuro wo gusubira i Venice kugira ngo Petro ni Lewis aterwe urwo rukingo nkabanje kubabwira ko mwaba mwitonze kuko bidashoboka kubera ko uburyo ibintu bimeze agakoko gatera sida ubu Petro ni ntacyo kamutwaye dore ko kandi kumutera iriya miti biri mu byamwongerera ibyago byinshi byo gukomeza kuba muri koma rero nkaba mbihamagariye mbasaba ko mbere yo gusubira i Venice mwebwe mwakwitonda mukamenya ko ntakiri gupfa ikindi nkabasaba ko IDVK nayitwara kugira ngo isaha n'isaha igihe akangukiye nzahite nyimutera ikindi cya kabiri nuko nari nifitiye amatsiko yo guhura imbona nkubone na Randiri ndetse na Neyira umwana watumye Petro ni Lewis arira amarira menshi cyane kandi ari umuntu w'umugabo mu busore bwe nuko nguko bimeze Dogiteri Kereki yamaze kutubwira gutyo nge mpita nsubiza amaso inyuma nibuka ukuntu ejo bundi turi muri hoteli twavuze kuri Dogiteri Kereki
Penina agahita atungurwa cyane mpita menya ko kare kose Penina yari yarampishije iryo banga. Nanone nahise nibuka ku byo Neyira aherutse kutubwira ko ashobora kuba yarabonye umuntu umeze nka dogiteri Kereke mu bitaro bya Hawaii, mpita mpamya ntashidikanya ko buryo ari we muntu yabonaga. Ako kanya maze kubyumva mpita mbwira dogiteri Kereke mvuga nti, mbere na mbere reka ngushimire kukuba warazirikanye ubushuti wagiranye na papa wacu. Ni njyewe warandiri ndetse na mushiki wanjye Neyira, uwo mwana w'imfura wa papa wacu, uyu turi kumwe n'umukunzi wanjye w'ibihe byose, akaba umwana w'imfura wa Daniela mwakoranye ndetse na Sultanise wahoze ari chairman wa company ya Barewis. Biricyo kubwutubwiye ndumva ntacyo narenzaho, ahubwo ndagushimira cyane kandi nizeye ko papa wacu azagaruka mu buzima isi yose ikamenya ko akiriho. Natwe turi kurwana intambara yo gusubiza ibintu byose ku murongo. Namaze kubwira dogiteri Kereke nk'umwizerwa wa papa, ambwira ko ibyo bintu bindi tuzabiganiraho tutari muri Kentrone, ubwo tuzaba tugarutse muri Venezi gukora stage. Adusezeranya ko azabaraho tutari natwe tumushimira tumubwira ko imitima yacu iruhutse, kuko bari ufite ubuzima bwa papa wacu mu biganza, bityo icyaba cyose tukaba tuzaba tuzi neza ko ntako atagize. Neyira yamubwiye ijambo ryo kumushimira, arenzaho avuga ko akeneye kubonana na papa we bakaganira imbona nkubone, bityo azakora ibishoboka byose. Kereka zunguza umutwe najya mumubwira andi magambo amushimira ukwigo mwakwe ko tuzabimwitura. Nuko dusezeranaho ubundi tuva mu bitaro tugenda mu mutuzo udasanzwe, ariko Neyira wakavuga ko ari uzarota ari mu bituza bya papa ari kubiteteramo nk'umwana. Nuko mpita mubwira mu buryo bwo kumusebya ati, iyo ubwo se umuntu w'umugore uzajya gutetera mu bituza by'umugabo ngo nuko ari papa wawe, warahombye byararangiye, ahubwo uzabure kungurira akantu nanjye nkajya nkubwira uko byari bimeze, kuko ni njye wabyihariye byose. Mu gihe Neyira yaramaze kunkubita urushyi ku rutugu ambwira ko ndi umwana mubi, hari umugabo wahise utwitambika. Mu kudusuhuza ahereye kuri Gema, Neyira yangezeho mpita nikanga cyane nkimukubita amaso. Mu gihe ngiye kumubaza uburyo araho ngaho mpita nibuka ko atapfa kunyibuka, kandi mwibwiye akaba yahita amenya ko ari njye wamuhemukiye. Ariko uwo mugabo wari uduhagaritse ameze nk'ushaka kugira ibyo atubaza, ngatungurwa no kumubona nta wundi ni papa Viera. Wa mugabo nigeze kuzirika nkamufungirana mu gikari cyo kwa ministri Amba Steve, ubwo twari twagiye gucikisha mama Gema maze ngatwara telefone ye, nyuma tukaza guhamagara umuntu wanditseho Sheri. Hakitaba umugore witabye azi ko uwo muntu muhamagaye ari umugabo we, uwo mugore akatubwira ko ari mama Viera nyiri iyo telefone akaba ari umugabo we papa Viera, kuko bafite umwana wabo witwa Viera. Noneho kuko nari umunyeshuri muri Moriya Academic School, Gema kaza koherereza iyo telefone kuri kuriye kubera ko batuye muri Merine. Namaze kwibuka papa Viera ndijijisha, nawe wagaragaraga nk'umuntu ukeneye ubufasha, ahita atubwira ati, munyihanganire kuba mbahagaritse, nuko nari maze imyaka myinshi ntagera ino, rero mukanya gashize nibwo bibanye ngombwa ko nkenera kurangisha ahantu najya gusaba serivisi kuko nyikeneye cyane. Neyira ahita avuga ati, humura mugabo, wewe tubwira icyo ushaka ko tugufasha, waguye mu maboko ashashe. Gema yahise anyongorera ati, uyu mugabo kwasa nka wa mugabo wari ushinzwe ibijyanye no guteka ubwo kwa ministri w'intebe hari habaye ibirorira. Mpita nzunguza umutwe, nuko umugabo abonye ko turi kongorerana ahita yikoroza maze aravuga ati, munyihanganire ntabwo ndabatindira, ariko mbere yuko mbayoboza byaba byiza mbabwiye impamvu nshaka kuyoboza kugira ngo muze kuyimenya neza. Ubundi njye njya kumenya ubwenge, nakuze mbana na mama wanjye, yankoreraga buri kimwe cyose aho twiberaga, mbese mukunda cyane. Ariko mama ngakunda kumubaza impamvu tuba twenyine kandi abandi bana bo mu kigero cyacu baba bafite ba papa. Mama agakunda kumbwira ko nimara gukura aribwo nzamenya impamvu tuba twenyine, agakunda kumbwira ko impamvu atambwira ukuri ari uko kukumenya muri ako kanya gushobora kudushyira mu byago bikomeye cyane. Nuko nanjye nk'umwana wubaha cyane ndabyumva. Ubundi nkomeza ubuzima bwanjye bwari bwiganjemo kuzindukira ku ishuri, ngataha nimugoroba mpurira na mama wanjye mu rugo avuye gushaka ibyo kurya. Imyaka yakomeje kwicuma kugeza ubwo nageze mu mashuri yisumbuye, ariko mama akomeza gutsimbarara arambwira ko kugira ngo azambwire ukuri ku impamvu tutabana na papa ari uko byibura nzaba ndangije amashuri yisumbuye. Nta yandi mahitamo nari mfite, kuko n'ubundi nari naramaze kwakira ko papa yapfuye. Nk'abandi bagabo benshi babyaye abana twagiye twigana bagapfa bagasigara ari imfubyi, ari nayo mpamvu nanjye nakundaga kwigendera mu gakundi k'abana b'imfubyi. Ubwo amashuri ndangije icyiciro rusange niyigira ibintu bijyanye no guteka,
kugeza ubwo nasoje amashuri yisumbuye ntangira gushaka ibiraka. Mama akajya mbaza impamvu ntamubaza ibijyanye na papa nk'uko yabinsezeranije. Mubwira ukuri mubwira ko namaze gukura, bityo narasobanukiwe. Nuko aranyegera maze turicara arambwira ati Timote rero mwana wanjye, ndabibona ko hari ukuri wamaze kwiyubakamo, ariko icyo utazi neza nuko uko kuri wiyubatsemo ari ibinyoma ijana ku ijana. Bityo ntega amatwi nkubwiza ukuri kuzuye. Impamvu nirinze kukubwira ukuri kose kuzuye mwana wanjye Timote, nuko wari ukiri umwana kandi iyo ukumva ukakuvuga ahantu runaka kwashoboraga kukwicisha nanjye nkicwa. Ariko kukumenya ubu ngubu ntacyo biraba bitwaye, kubera ko uzi kwirinda kandi nanjye ukandinda kukunkunda. Nubwo aka kanya ugiye kunyanga kubera ibyo nagukoreye. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ntabwo ndi umubyeyi wawe, ahubwo ndi nyogosenge. Muri make papa wawe akaba ari musaza wanjye. Uko byagenze rero igiturage twari dutuyemo, haje intambara abasirikare bica abaturage bose. Icyo gihe musaza wanjye ari nawe papa wawe yari amaze igihe gito akundanye na mama wawe, ariko baza kutwiraramo mu guhunga musaza wanjye n'umusore wari inshuti ye y'umusirikare baza kubica. Icyakora uwo musore niwe twabonye umurambo we gusa muri iryo joro. Papa wawe ntabwo twigeze tumubona. Mu guhunga dukwira imishwaro nitwe twarose nge na mama wawe tuvuye mu giturage cyacu, twisanga kure cyane yacyo kubera ko hari inshuti mama wawe yari afiteyo, abasaba kumucumbikira. Noneho kubera abamuzi neza bamuha iyo nzu yo kubamo, ariko njyewe nkabona ko mama wawe n'abo bantu bamucumbikiye bashaka kumisha ibintu byinshi biberekeyeho, ku buryo mama wawe atashakaga kumbwira aho akomoka agashaka kuhampisha. Nyuma y'amezi abiri tubayemo neza cyane, aza kumbwira ko papa wawe yasize amuteye inda, koko inda igenda ikura kugeza igihe abyariye. Mu gushaka izina ry'umwana mbaza uko twamwita, musubiza ko twamwitirira papa wawe, ariko mama wawe ahitamo ko twakwitirira izina ry'uwo musirikare, kubera ko abizi neza ko ari wowe muntu uzongera guheshishema izina ry'umuryango akomoka mu uwo musirikare. Nibwo twakwise Timote, dukomeza twibaraho muri ubwo buzima kugeza umwana akuze. Ntungurwa no kumva mama wawe ambwiye ko ashaka gusubira ahari iwacu kumenya amakuru. Icyo gihe wari ufite imyaka itatu. Muhakanira mutsembera ariko waheka umwana, nanjye mbonye nta mahitamo ndakurikira. Urwo rugendo ntabwo rwaje kuduhira habe na gato, kuko mama wawe yabaye ikihebe atangira kuvuga ibyo yita ukuri kwagoretswe mu bayobozi. Bamugendaho kugeza ubwo batangiye kumugera amajanja. Mbonye bimeze gutya aho twari twahungiye ndakwiba nkujyana aho ingaruka zitakugera, kuko hadaciye n'umunsi umwe mama wawe aza kwicwa. Kuva ubwo mfata umwanzuro wo kukugarukana aho twari ducumbitse bambera abana beza, mbabwira ibyabaye bo bakomeza kuduha iyo nzu. Abari hukurira kugeza n'aka kanya hakaba hari ibereye kavukire yacu. Bityo rero mwana wanjye Timote, ntabwo ndi mama wawe, kandi uzambabarira ibyo nagukoreye ngutandukanye na mama wawe, ariko nanjye nabikoze kubera impungenge nari mfite, kandi ko kw'icyo gihe nawe uba warapfuye ariko nabashije kurokora ubuzima bwawe. Mama wanjye, nako masenge nari maze kumenya ko atari mama ahubwo ari mushiki wa papa wanjye, yamaze kumbwira gutyo numva birandenze aho kumwanga ahubwo mukundira igikorwa yakoze, kuko nubundi ntacyari guhagarika urupfu rwa mama wanjye wanyawe. Nuko dukomeza ubuzima bisanzwe nanjye nishakira ibiraka. Nyuma nza kwiga na kaminuza mpurirayo n'umukobwa twakundanye. Nyuma dupanga kubana kuko ankunda cyane, ndetse tuza no kubyarana umwana w'imfura tumwita Viera, ndetse na masenge aradushyigikira cyane. Muri uko gukomeza akazi kanjye k'umwana wacu akura, nanjye nkagenda mubwira amateka y'ibyacu byose, kugeza ubwo we yahisemo no kwiga imirwanire kugira ngo azarwanire izina rya wa musirikare dufata nk'intwari. Nyuma tuza kubyara n'undi mwana wa kabiri. Ubuzima burakomeza kugeza igihe uyu munsi narinje gufata isoko no gusinya kontara nari naratsindiye, nkakirwa n'amakuru ambwira ko umusore n'umukobwa bigeze kunkorera icyo nisi hohoterwa igihe kimwe, ngo batumye ukuri ko ibyabereye mu cyaro cya nyakwigendera papa wacu yabagamo byagiye hanze ukuri kuramenyekana. Rero impamvu itumye mbahagarika ni ukugira ngo mundangire ahantu nshobora kujya gukora ibijyanye no kwiyandikisha ku rubuga abarokotse bari kwiyandikaho, kuko numvise ko hari amahirwe yuko imiryango ishobora gusubizwa ibyayo, ndetse umuntu akaba yanahahurira n'abantu bandi barokotse muri icyo giturage. Ako kanya papa Viera nari maze kumenya ko yitwa Timote yamaze kuvuga gutyo, nge mpita niyumva nk'uri kuguruka mu birere, nisanga meze nk'umukinnyi utsinda igitego agaserebura mvuga nti Mana ubundi wanciye iki, ku buryo bene ibi byose ari nge biza imbere nk'amahirwe adafite abandi.
Jema we yari yumijwe n'uburyo mu bantu bose bari mu mujyi wa Kenti nge nawe na Neyira ari twe bantu uwo mugabaguyeho. Neyira we yari akiri kwibaza niba koko ibyo yumvise kwa bari ukuri, yibaza uburyo uwo mugabo yaba ari umwana wa Veneranda. Mpita mbona ako kanya ko ariko kose Papa Viera araba yiyandikishije ku rubuga ashobora guhita amenyana na papa we. Nahise ndebana na Jema twongorerana gahunda yo kumushimuta mu bwenge ntabimenye, ariko mu buryo ntazi nisanga ndi guseka ndaturika birenze urugero. Ariko nta yindi mpamvu yari biteye, nari ntekereje ukuntu umuntu w'umugabo nka Papa Viera agiye kuririra mu bituza by'undi mugabo nka Veneranda bangana, avuga ati papa ndi umwana wawe. Ibyo biransetsa cyane, ngirira amatsiko ibyo bihe bigiye gukurikiraho. Ndabasuhuje kandi nkomeje kubifuriza n'ibihe byiza mwebwe mukundi inkuru zacu tugenda tubagezaho. Mfashe aka kanya kugira ngo mbagezeho igitekerezo nagize ngikuye ku mahirwe uru rubuga rwa YouTube dukoresha yaduhaye. YouTube yatanze amahirwe yuko abakoresha urubuga rwabo bashobora gutera inkunga abo bakurikira ibikorwa byabo, ari nayo mpamvu nanjye nifuje kubasangiza ubwo butumwa ngira nti uramutse ushaka kudutera inkunga ibikorwa nje n'itsinda dukorana dukora tubagezaho inkuru, wakoresha uburyo YouTube yashyizeho bwa membership. Bitewe naho uherereye, urebye hano hasi, reba hano hasi urahabona ibuto ya join, ibuto ya join iri kumwe na subscribe. Unyuze rero kuri iyo buto ya join ushobora gukandaho maze ukadutera inkunga ku bushobozi bwawe bwose waba ufite. Aho iyo nkunga wemeye kudutera ijya kuri konti yacu, kandi ikaba ari inkunga wemeye kujya dutera buri kwezi kugeza igihe wowe ubishakiye. Ikindi kandi bitewe naho uherereye ushaka kudutera inkunga nanone mu bundi buryo, ariko ukaba utari kubona iyo buto ya join muri membership, ushobora kutuvugisha kuri WhatsApp yacu kuri nimero yacu iri hano hasi muri description, cyangwa se ukayidusaba muri comment tukayiguha ubundi tukavugana ukaba watugezaho wenda mu bundi buryo iyo nkunga waba ushatse kudutera. Uretse ibyo kandi mfasha uyu mwanya ngo mbashimire cyane uburyo mudukurikira. Turi mu bantu bakora cyane, ariko tugakurikirwa n'umubare w'abantu bakeya kubera ko wenda tutaramenyekana cyane cyangwa se n'izindi mpamvu, ariko mwebwe mudushyigikira ntabwo twabora kubashimira uburyo musangiza n'abandi inkuru zacu cyangwa se n'uburyo muduha n'ibitekerezo cyane cyane nk'abo tubana muri grupe ya WhatsApp, ari nayo mpamvu natwe twiyemeje kuzibagezaho uko dushoboye. Imana ibahe umugisha. Ni ukuri njye n'itsinda dukorana rwose twabitekerejeho neza, tugira tuti turabakunda cyane.